bose bagukora indirimbo ufata amasekonda atatu cyangwa atanu ushimira abo bantu bavuge mu mazina ubashimire n'ibintu bagukoreye ubwo baba bakoza kazi umuntu wa mbere ni Bob ndamushimira yes Bob pro sizi niba ribone iyi ntuza ariko n'abantu babyumva bamenye ko nshimiye Bob cyane then nshimiye Medisale niwe wabanje kunkorera haguruka ucika intege n'izindi ndirimbo nk'eshatu like niwe wa mbere wanyi introducinze muri video kuga kushyira ibihangano byangiye ahagaragara mu mashusho so none nshimiye K3 Eric. That guy is the best. He's my good guy. He's very humble. Aratuje Imana imuha umugisha. Ariko nanone nshimiye Babu Melo. Okay. Niwe wankoreye indirimbo yanjye nshyashya nshyashya. Nubwa mbere yarankoreye ariko yaranangaje. Kabisa he's amazing. Ariko naho nshimiye na Fefe. Faith Kwizera yagiye ankorera ama videos menshi. Meza ndamushimira cyane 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 Imana imuha umugisha. Okay. Wow. Ikizami. Thank you. Ikizami cyagutsinze twavuze amasekonda atanu. Ndaje kwisa.